kwa narakubwiye ngo nyuma ya hindaye 10 zose muhagurutse mukazeta microphone zije kuvuga ko zisambana ufata nabazagukubita inde se nge umfata ahago nahita ndurenza urogo nge mana imva nkubwiza ukuri ntushaka gukina nanje yego nabararo munana abanyatatseri ni mugoroba nge bafite n'ibyuma nta numwamvuyemo ngo bwambure kwivugisha nge nago nge bamumbwira gutyo yego akuri kintu cya badira mu kingire ndi kubizana buryo bashaka gutuza ibyo bya bya Smithu naburi iwabo simframba za maryo nge birande ubundi buryo wabo abagore babiri ngo bari kwanga bari mu gihe cy'u Canada irena ari mu gihe cy'u Rwanda maze ababeshye ngo yagiye Canada ibintu byabaye kuri bona na kakanya ndi gwari kubya prodinga mukavuga ngo irena ngara cyari hanze irena ari hanze hahe hara kutagenda mu mari hara ni kwaso ufite ubutunzi bwo gutura hara hano ariko ikintu kimbaza no kwavuze ngo bari gusaputiga generation bazana umuntu Maskaye tungaje kuvugira generation. Uyu ngafite inyota mu magufuka. Uyu muyoboke ni wirengagize ko afata amafaranga nahereza uyu munita ngo Sky 2 ntamuvuge mu biganiro byiwe. Ndarishyiraho naryo. Kuberaho iki ibintu byumva nyubitube umukada ibintu yarabivuze nabo. Uyu muniga witegura urukada. Rugera amagambo ukora ko ni urugorye. The Ben undi miden. Green Pikanda hari. Ngo bafitanye n'indirimbo igiye gusohoka. Murebe na Green ukuntu ameze nyine. Ni gute mukuru wakoresha ubukwe bw'amafaranga na kuriya mwaratangiye muziki imwe izi kudakunda n'amaraso yawe ukamubona ndavura kuri ejo ntabwo wamudiproyinze bita ba drama nyuma yo kuzana amafaranga akageza muziki nyarwanda akayashora akanakora hakavamo umwana umwe wenyine urumva byatumye hakugezamo no kugafanta wimbwira igihe dufanta man nge ntanyota mfite iyi fanta nakwigura fanta nk'icumi ahangange yego twikomereze tazanambona nk'inzererezi imana ngewe rwego rwamba niho ndarukumva kugera mbona karagaciyemo agaciyemo gacaye ukumva ibyo ngibyo ngiye kavukire imana ndiha nago ngiye umbwira ibyo ngibyo rukumva ibintu nabigusubiza imana twikomereze rata bakurimo madeni sinda nayo ngo tazanambona mu rwego ngewe twikomereze twikomereze kavuke Badrama azanye amafaranga. Badrama kandi marika mbwizi urumva ibiganiro nge nabigutamo nkigendera nge ubu nabikureke ibiganiro bya nkigendera. Oya wo kugende so urabugiye. Marina nagaze kutimbaze. Marina. Gya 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 Marina. Gya ne wakakana muziki ramunani bitewe nuko ibiziki byiwe urumva cyakoze ikintu garagaza ni kimwe Marina. Eh. Ubu ngusuka yataramuse avuze ko yamurazaga migitwe wahakana. Cyeteke ibyo twigende ndacyari kuri Badura n'umuje kongura muri mudumane man ikari ibintu bitangiye kare tugihura mari kigano ngenda kivamo twikomeze kavuke societe turimo ntaga ari umuntu umwe maniga ni yabantu benshi sinzi impamvu gihora ikibazo gihora kigaruka Medi the Ben Medi the Ben Medi the Ben sose bahagarariye umuziki nyine nago ni wo bahagarariye umuziki wanyu akundi mana nago twaye iki umunsi mana kuki waje wahindutse umunsi ahubwo niwe wahindutse umva nkubwire kandi mana ngere kumubwire ibintu ushaka kuvuga urumva urebe neza abantu ndavuga hanga wasana bagutamitse nkunda abanyamakuru kimukunda amafaranga ngese nziranye nabo ejo nakoze rindo ndavuga ni uyu munyamakuru ushite ya muri kumwanga urumva mubona musangira ukimara kuhava gatangira gutyaza inkwara zo kukurimbura abantu mutangira kuzana amagambo ibyo mvuga ni ukuri umunyamakuru muri kumwe musangira mukagurirana ukiva aho ngaho agasigara cyaza inkwara zo gutakurimbura ibyo byo byabaye ku muntu nka Badira amasigara avuze induru ni muntu amakagufasha mana mukamashyira live akajya kuri imba live n'undi muntu uzamuteza wenda ari insano rero ibintu biba wafata mana ukamuteza ni insano yamuguruka nicyo kikamurenga ukabibona bara ntagara abahanzi imana Kristi yizi koko mwege ko muri kubireba usibye ko akora video nziza kuri studio nziza amafaranga menshi uyu ni umuntu wafata ukamuteranya n'umuntu bitagisa kinganza mbwira indirimba Kristi ziya ko zikavuga ati indirimba irankumye nuko bicaye kumva indirimbo kugeza imvi zibayuruye nzi siniyakoze inana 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 mana urikuva tukavuga inana mbere kandi mwinjiye akambwira ukuri ugambwira kwivugisha ngo inana mana inana wayikoresha iki wowe kakanya inana wayimaze iki ndavuga abahungu basukurwa mu bibona muri gereza abantu bararongorana ibyo ni wayibaza abantu bamaze imyaka imageragere cyangwa imyaka itanu imageragere baba bakubwira ngo hariya nta nshuti yabo ufite hari ahantu umuntu niba afata abantu batanu akabanega ari umwe aho utamujyana ku rugamba agatabara igihugu ni hehe ariko uri kumufata ukavuga ati uyu muntu sibyo yego ibitekerezo ni baraga afite ibindi turaje kumara abantu tumushyira hari agiye kuniga bagenze bari mu buroko hari
baramuhonagura muvunagure usange yabaye ikimuga kandi ibitekerezo byiwe n'imbaraga zifite wazikoresha zubaka igihugu. Yes, reka nange mbusuzo ndetse mbifurize gukomeza kubwo neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse mbifuriza gukomeza kugira amahirwe mu byukora byose kuko natwe tuba turi ku kazi tuba turimo kubashakira inkuru zitandukanye kenshi tuba twibanda ku myidagaduro yo mu Rwanda cyane cyane ko tuba dukeneye kugira ngo twubake na industry yacu. Turi kumwe na Kavukire w'Inyamirambo wambaye akagofero keza ufite dreads n'ubwo bavuga ko atajya zogosha cyangwa se ngo atajya ajya gukoresha ritushi nabibonye muri commentaire jo ndari umuntu abivuze ufite agakapuke ngo karimo niba ari gisorori sinzi niba koko gisorori kirimo Mac Mob Badman producer abanze banje bemera ko nakora umuziki narwo nzigira mbakora indirimbo ase hari yabambwiye ngo ufite indirimbo ebyiri. Oya bro, ngiye nakoze album nandi umwaka wa 2020 nakoze album 12 zindirimbo z'abahanzi cyane ama EP bya ama album am album ndirimbo zigera ku 8 kuzamba cyane. Ese umuntu yavuze ngo album itandukanye na EP ubwo ngushaka kunyenya muri deep cyane ku muziki ndashaka kugira ngo usobane ko nyine ko njye mbona abantu musoye ngo niba EP ngo yasoye indirimbo esheshatu cyangwa ngo eshanu EP iyo bavuze ngo EP ni indirimbo nkeye zishobora kuba ari ebyiri yaba ari ipi eshatu enye eshanu nizigenze kuresha eshatu zikaye kuresha eshatu ni itsinda bimaze kuba itsinda ry'indirimbo nyinshi akaritiba album nyine abantu benshi bafite uko bahitamo hari abakunda ama album it's called this time man biragoye wakora album utakora album nkunda amasaza ari kuntuma yego kavuki iki mana yego kavuki iki bro ikomereza kavukire ngenza n'ugibona yaraburije ugiye ubyemera ko bibaho yego iyi munsi wadutegura iki ndashaka kugira ngo abantu benshi mumaze iminsi mumubwira ngo nyine ngo ngana ngo mpantukana cyane urumva ariko nuko ubanze kumenya neza ko ndi gutukana utitaye kuri message ndi kuvuga ndashaka kugira ngo urebe neza ko mwenda nambara nkwambaye buri munsi kugenze nkurebe nkubwire ukuri buri impamvu utabyumva neza nuko utumwe atari we bugenewe iyo ndi kuvuga ikintu umuntu umuziki yaje akawangiza agafata akavukire nkanjye nayemeye kujya mu ishuri amafaranga akayarya yego nta mpuhwe aka kanya karimo araboroga ngo wamwinye ikibanza ugira n'Imana ahubwo bakiguhaye ko ngiye ndamutse ngufashe sibyo nta nakuboroza ntago nayaguha yese ko yaratatse ikibanza ni ikibazo kandi barakimwemereye sinshaka kugana ko uwo muntu urumva kuko ngo aka gato tuvugana n'inzererezi n'imbabo kuri njyewe pe miliyoni imwe wariye ntingana n'amajwi abanyarwanda baguhaye kubera yuko narakubwiye ngo n'ujye ubona abantu bazengurutse bakakuvuga ahantu hose ntabwo uri mwiza nshimira inkoma amashyindi y'igihugu urumva iyi ngiyi ni ikimara ni ikigoryi urumva ibintu byose irabipostinga dekati uzabimenye neza ndakwanga ntago urushuti yanjye wowe n'inshuti zawe mwafatanyije kujya mu nyamafaranga ni byiza ko mwatangiye kwisubiranamo mukaguruka iyi ni yari intego ya Kavukire kugira ngo abanzi bacu bisubiranemo bamenye neza yuko urwango waduteza umunsi umwe ruzagaruka rukabakurikirana what goes around always comes around sibyo kebo kagiye wamugarura urakoze cyane. Umunsi ndashaka kugira ngo tujye muri mundi mama deni aka kanya yego niba utarakanda subscribe uko kwikanda ku izina entertainment no kuri channel njyewe banyita Mike Mob official nka wandi producer mix and master engineer ndashaka uyatugane ku muntu bita ngo Bad Drum
umushoramari. Yego tumwita umushoramari Badrama. Badrama nabonye igihugu cyose cyaramwihaye bitewe nuko ngo yaje ari umuntu ufite amafaranga ngo agiye ararakiye na muhi. Ibyo ngibyo bituma ngemba misunderstanding for this point kubera yuko abantu bivuga ni abantu batamitse amafaranga. Bidakuyeho ndibuze kuvuga mw'ibi bintu bagiye bafite bagira uruhare mw'ibi bintu kugira ngo agaciro ke kajye hasi, sibyo? Kase usange ibintu yakoze mu Rwanda meze nk'ibitagaragara hakagaragara amafuti yiwe gusa. Sibyo? Yego. Ndashaka kugira ngo dufate umuntu bita Badrama tumukomparinge n'umuntu bita ngo Alexis Muyoboke. Ibyo ngibyo nyihangane ni boss wanyu. Bamwita manager w'abahanzi. Ndashaka kugira ngo tugerageze duhuze ibyo biganiro. Badrama, sibyo? Ndi kuvuga ndagira ngo tuganire ku hahiseho umuntu ntazazaho umuntu yateguye cyase ibyo uri kugenda ubona hangamana. Yego. Sibyo? Badrama. Ya managinza barimo Safi Madiba icyo gihe gitanukara na Ban Boys amanaginga. Reka nkubwire witangira aho ngaho uri kunkura mu mwandiko. Urumva? Abantu bose nagerageje kuganiriza ngira ngo mbaganize itekerezo by'ukuntu ibibazo biri mu industry byakemuka bambwiye ko ngende ikibazo. Kubera ko ibyo ndi kuvuga ntago bashaka kubyumva. Nakubwiye imbaraga urumva zagiye ziza muri media nyarwanda uri kubona aka kanya zi gusupporting urubyiruko. Kubwira n'izindi zagiye ziza zigasupportinga urubyiruko ariko zigahora n'izindi mbaga zarazitanzemo zikazisubiza inyuma. Kubera ko niba tuzi neza umanager wageze mu Rwanda ahangaha ni Alexis Muyoboke. Yego. Sibyo? Uyu nguyu ari mu bantu bamanaginze umuhanzi akaba namwihakana kubera yuko ashaka kuyobya uburari ntazi impamvu. The Ben. Uyu ni umuntu wamanaginze cyane. Buriya birambabaza cyane mvuze n'akanwa kanye nkavugamo abantu ba The Ben n'abato. Kubera yuko byatuma nduka nkavuga dizi wa guhana umwana w'umubiryogo byatuma nduka cyane nkavuga ni urumva nk'amaniga yanjye wenda nzi akora umuzi nkavuga El Slim nkavuga Nako Kings urumva abahanzi kuko afite single song by the way mugende muri ndimo Nako Kings basoya abana b'inyamirambo muri kuntu meze. It's a dope epic sound is crazy ni produced by me ninge nazikoze ariko ugasanga ntago birebwe ibyo bintu birambaze mvuze The Ben rero kuko The Ben since nago mwanga ari kuri amuniga no munyamafaranga wikunda kuba ariho wenyine sibyo ukunda kuba meze neza wenyine yego bigatuma ngira ikibazo muhiye tujye gufata umuntu bita Alexis Muyoboke sibyo yego tumukompanya natwaye award ejo bundi arakoze bari muhaye bavuze ko abandi no none ikintu gisekeje uyu nguyu bita ngo ufata ku mavuta ntarajya na kure reka mbivuge. Thanks bro. Ni neza tumbye abantu bamenye neza abantu bajya bagira ngo unywa n'inzoga nge ntago unywa inzoga ni Fanta bro. Iyi radio bita ngo isibo. Iyi radio bita isibo. Ndabivuga mbisubiramo. Mwe mubona urubyiruko bitewe nuko mwarukandamije mwavuze ko nta hantu bazigira batobora ngo bavuge. Mwaratangiye kuma YouTube muvuga ubugambo. Mugize Imana bahaye radio bita isibo. Sibyo? Mumaze kuyakira. Abari kuvuga ibikorwa mwakoze by'ubugoryi cyase bitari byiza. Mukifata mugandukira mukaza kuvuga kuri nge Mike Mob. Bagatewe isoni nibyo bintu uri gukora. Wewe bagatewe isoni nibyo ni murakora. Kubera yuko ingi ni kuvuga byagonze generation n'izindi generation. Nawe urimo. Si wowe wa mbere ubaye umunyamakuru, icyo nicyo cyambere nkubwiye. Even nta no gufite ubushobozi ko wajya kuba umunyamakuru, waguhaye akazi sinzi icyo yagendeyeho. Uwo ninde? Si unde kwiga mvuga amazina. Nge nta ndizo kuvuga izina ry'umunanga, naboze kubona ko urumva popoze mozera nkurikirana hose ndi. Ntago nduze kuvuga izina gusa iyi radio bita isibo n'abanyamakuru mora yikoreraho sibyo mumenye neza yuko ibikorwa mu rakora mukavuga ngo ngiye mukagaruka mvuga ngo Mike Mob ngo ndi umwana ngufite amagambo ngufite utagira discipline mwege mwisubiranemo kubera yuko inshuti yanyu yago urumva mwabanye kuma YouTube yabahaye ibiganiro mwajyanye deal mukaza gushwana bitewe nuko ikunda amafaranga sibyo perfect ntago ngende ishumi ibyo bitekerezo biciritse gutya yego sibyo
igihe cyose uzumva yuko wowe ufashe microphone bayiguhaye ugatekereza ko mic mob ndi ikibazo kuri wowe ukaza ukavuga ngo ngo umwana ufite imisatsi imeze gucyangara tukana abantu turi kubyumva kubera ko kavukire nkanje ibyo ndi kuvuga biri kubageraho muhinduke mundi mama den muhere ndakumva nari nkonje twizamuke mundi mama den mundi mama den Alexi muyoboke muri mundi mama den yaka kanya ndashaka yatugoroke ku muntu bita muyoboke no bita badrama badrama uyu ngu ni umuntu twita ngo nahashize kuko ngo yaragiye ntabwo naje bahanze nabyo byongereho uyu ngu bita ngo badrama ni umuntu wakoze ikitege gikora undi muntu wese abenshi bavuga ko ni umusekirite bamwita Ramazani Ramazani waraje ukita fari ryawe mu musinyarwanda ariko ikintu kibabaje uko abantu batabonye itafari ryawe babonye urwango rwahubwo yazanye n'amamiliyoni menshi mu muziki amafaranga yazanye abantu benshi bariye kuko tuzi n'abandi bahanzi bagiye baza bafite ibifaranga bakababoroza kwanya basigaye birwa bafashe mu kibuno cy'abakire ndahera kuri uyu nguyu bita ngo agakobwa bita ngo karimbaga nk'agashinwa ngo nguri kungora kakuri ndi mura Bruce Melody ihangane kuko ahuye n'igisambo gikuru uyu nguyu ni umuntu abantu benshi atajya huza ibitekerezo n'abandi kubera yuko uyu nguyu bigeze ku mafaranga nizina rya ryaryanga sane ngo bamute ngo piscine ngo yamuteye inda yafashe amafaranga yazanye mu Rwanda urumva yose yazana mu muziki anga ahageze usani ahura na Bruce Melody aramuboroza da indirimbo bakoze yabaye hitimwe indirimbo zindi yakoze nta muri yo zimenye indirimbo bita kungora niyo ndirimbo yora mukobwa uzi yo nyine kandi nureba neza uyu muhanzi nabwo arafite tara ntatara sanise sane ntatara yarafite niba mbeshye murebe neza Bruce Melody kinyo amukurikiye wowe ndaza kikubwira icyo bita de l'argent coin ibiceri amafaranga burandi ikintu cyatumye abantu benshi bahinduka wowe tinye n'ikintu cyatumye umwana w'umuntu sibyo yitwa ikivumwe akagambanirwa sibyo n'umwana w'umuntu umwana w'Imana yego umwana w'Imana akagambanirwa aba pastor b'iminsi basigaye bafata amafaranga bakarutisha umuntu hari umuntu bakashyira amafaranga muvane mwereka ngo ugire inama nkubwira aka kantu niba utarigeze bw'icyo bita ngo psychology ntigusobanure neza ntago ari ibitekerezo umuntu agenda agasome mu gitabo ni ibitekerezo umuntu ahora ryo muza bwa buri munsi bukamafasha kugira ngo asobanukirwe isarimo ntago ndi ikigoryi muhire ndebe neza nge narize ndararangije ariko nasanze ibyo nize ntano nzabikoresha fata umwana wese umva nkubwire wiseka abana benshi generation z'abantu mu burangiza aka kanya secondaire sibyo arimo arangiza kwiga icyo bita ngo mathematics urumva ari guteranya imibare bikagaruka yamanuka hasanga ugasanga ari guhura n'umuntu umaze imyaka 5 mu kiyede ari kumubwira ngo wampaye akazi akambwira ati genda ufati igikaki ugiko cyari cyo gufata ikibara makara nako si ibintu by'ibitaka cyase sima uyimpereze njyari bigata nkubwira ngo amafaranga ni kimwe mu bigize ubuzima ariko amafaranga ntago ari ubuzima tubiye kugira ngo tuyatunge ntagomba kudutunga amafaranga ni kimwe mu bintu bigize ubuzima bwa muntu ariko ni igice cy'ubuzima kubera ko ariyo tegeko wahawe ni nako wakuze wiga nesereka nkubaza yuko urusanga urumva amafaranga atari amafaranga akoreshwa amabuye hari kugenda bite barakujya koresha amabuye nta tegeko kuri kura ibyo bintu niba utaramenya yuko iki gihugu kigiye kuza oya muhire urakoze twigira muri mundi wa madeni bizagukora muri mundi wa madeni aka kanya muhire rero wigera umwandiko sha Henda kumva ngo rwara rero ngo rw'igisiga ngo rwakimerenye ndahari Yuvuga uziga mwana we Yego tubonye amashuri yawe ahagarukiye Oya ntari wabonye cyo nakubwiye cyo ni kimwe amafaranga ni kimwe mu bintu bigize ni igice kimwe kigize ubuzima kandi amafaranga we ntago ugomba kuyategekesha abantu kubera kuri kuhereza amafaranga bitenya kuri uyu nguyu bita ngo urumva Badrama uyu nguyu ni umumanager waje afite amafaranga urumva birangiye agiye mu kibita filime ava muri filime
ajya mu bahanzi ava mu bahanzi ajya mu bintu byose nawe ajya kwikora nawe ibyiwe ajya nawe yanakina filime ziwe nawe azijyamo ariko ikintu tarage ni kimwe bad drama era n'inyota rafite kugira ngo a supporting society nyarwanda aka kanya bigata bingara ku bantu batumye abantu bamwanga sky 2 uyu ngubu singo mamashyi iki ni ikibi iki ni ikibu kitondere sky 2 uyu nguyu ntagara mu kene kugira ngo uhamatwe muhire buri muntu wese munyarwanda ukura sky 2 amwitondera murebe buri muntu uri kureba ibintu muyoboke ni maravuga na manyanga ntagarukuri kuko nuramo kugiza amerika kugira ngo umuganirize azakubwira uburyo managing amabahanzi niba acuruza service iyo service igomba kuba ari free cyangwa ari amafaranga abisobanura abantu babimenye kuba aka kanya numvishe yuko muyoboke yavuze ngo Babu Tale abenshi bazi nka manager wa Diamond Platinums ntago ari manager wa Diamond Platinums ngahubwo ni manager wa Safi Madiba ngwinde manager wa Safi Madiba ukibaza Safi Madiba niba ari umuntu managingwa n'uriya muntu tufite icyo tutakomparize ahangaza abantu babiri Safi Madiba karibu ariho mbese arimo araharindimuka kubera ko afite amafaranga ndabyemera sibyo ariko akanya amafaranga ya Safi Madiba ntabwo yakomparinga na success y'umuntu bita ngo Diamond Platinums bivuga ngo wagiye kujya question mark ni gute umaze imyaka itanu managing umuhanzi umwe agatumba gihe undi akajya hasi icyo ni cyo bita ngo confusion abantu bashyira mu mutwe ugatangira gutekereza ibyo bintu wimenya yuko urumva manager wa Diamond arimo aramanaginga uyu muntu kubera ko ngo wa Diamond bari mu bihugu bitandukanye reka tuvuge ku byahanga mu Rwanda muyoboke mfite ibirego ngiye nshaka kushyiraho si n'ibirego ndashaka kujya tuganira ni entertainment iyi ngiyi ndimo mbanze ni dekarare sibyo uru ntagara urwango wa mungani w'ababiri yego uru ntagara urwango nujya mu rugo kugira ibi ngibi wumve ko ngiye mbabaye sibyo aka kanya dufite igisubizo cy'umuziki nyarwanda ahantu wakirira ariko ntabwo dushaka kuhajya bitewe n'uko abari bafite amasoko mu gihugu y'umuziki aka kanya ntabwo babyemera ko bahita bajya hasi mpere kuri ngu Alex Muyoboke yego badrama uyu nguyu sky 2 ni umuntu wamushyize mu kanwa ke cyane uyu nguyu bita ngo fata ku mavuta sibyo Sengabo Jean Bosco ni umuntu wamwishyizemo cyane aramuvuga uyu nguyu bita ngo DJ Brian sibyo ni abantu bagiye bamuvugaho ibintu bitewe n'uko bari bafite ibintu bahurireho abantu bagiye baza mu cyanga nyarwanda bafite amafaranga bose bari ahantu hamwe n'uyu nguyu pundit nawe arimo abantu bose bahura ikintu bita ngo iradiyo isibo mugende murebe neza abantu bari gukora ku iradiyo isibo kandi abantu ntabwo batinye ko baceceka kuvuga ijambo badura mu kanwa kabo reka twibaze badura nuko ari ikivume cyangwa nuko afite isura mbi wenda badura yazanye impinduramatwara mu gihugu yo kugira ngo umwana w'umunyarwanda atangire kugira ngo agire ahazaza kuko niba tubizi neza badura yazengurutse igihugu cy'u Rwanda urumva abana b'inyamirambo akoresha competition kugira ngo atamuremo abapeti niho havuye n'umwana bita Kevin Mbanda sibyo aba supporting sibyo se bikoze sindabeshya reka byemere aya nibyo ako muhingiye kandi kamubwira imana ushaka kundakaza kugira ngo ngiye ndikukumva ariko nibyo twavuze ko tugiye kuganira reka tuganire mana tuganire urumva yego badrama amaze gusupportinga abana yagiye afasha hariye nubwo ntemera competition z'ukuntu zagenze hari harimo ikintu bita ngo ikene wabona ikivandimwe competition z'ukuntu zagenze ntabwo wazikoze uko byari bikwiye nk'umuntu ugiye gukora icyo bita ngo tournament nyine abantu baze barushanwa ahubwo n'abatsinze situzo bari gitiye kubera ko nagiye kubona umuntu ahaje umwana utakavira imbanda ubwo mu gihugu hose havuyemo mbanda ni mbanda yabonyemo afite ukuntu amubonye ariko nta ribe namuduhaye nawe turamushimira kubera ko ubuye rimwe ruta zero si agomba kubaza akabikora se nk'uko agenda akabikora tukabura umuhanzi yazanye umuhanzi yafashe se wamubonye ahantu ari yabaye ikiganiro ntago ari umuhanzi wa muraperi mwiza w'inyamirambo hari igihe bamwita ndera iyihe ekstra oya hari undi mutipe nabonye urapa bya hatari unanutse kidakaze ngome ijana ni ngome ijana ra ariko ni ngome ijana unanutse gutya kayobe uzi kurapa bya hatari kabisa namunye trendinga cyane ku ma social media kidaka ngome ijana ntabwo urageze ijya muri competition ya kareka iriya competition ntabwo ugeze ijyamo ya kareka
Kida kira komite nago yijamo. Taza kumushaka. Ahubwo urumva? Byakabyiza ngiye ndi kuvuga ngo amafaranga bagiye bazana mu gihugu cy'u Rwanda baje gukoresha muziki iyo bashira mu muntu bitaze wo trap. Yera amafaranga bayafate bakashyira ku muritaze wo trap. Byaba ari byiza cyane kwera ko kavukiza abazigiye mu maboko mazima. Zo trap ni ikizere cy'abana b'abanyarwanda mu mwitege. Uriya amagambo muvugaho akakanya muri kuko natari marakora. Ngiye ndi ijwi rya kareka mbabwire. Baragira ngo bashakishe inzira zo kugira ngo bamurimbure. Kuko nago tuza abantu bose bagiye baza nkawe bavuga ukuri bikarangira kubise muri cwe. Arimo mbunese ngo ragatitire bitango ako kantu ni kabi karanuka karajejeta kuko karanatukura bro nukareba neza ni kabi pe ni kabi cyane yego yo ne sirenge ngiye kuba mukano ba drama ahageze mu gihe cy'u Rwanda akora competition sibyo competition zose yakoze mu gihe cy'u Rwanda anga abanyarwanda bazirebye hatsinze mu mwana weto ngo Kevin Mbanda amukorera hit anamupromoting akanya Kevin Mbanda yagiye mukundi kuboko nibwo agize amarwa kugira ngo ahure na element element yagiye yaramaze gutanga 1,700,000 kuri Bruce Melody siko bimeze yanda kumva wibura narega kugira ngo element abe success abe producer utandukanye na kavukire Nyamirambo Mike Mob sibyo yatanze amafaranga 1,000,000 ako mutekereze neza abanyarwanda murebe neza ibi ni gute umuntu bavuga ko afite talent yazamuse byo budasanzwe utirengagije yuko ibi bintu abantu beka n'abantu babize biratuma imana bigaruka ku muntu bita Alex Miyoboke urumva ni umuntu avuga ko yahujwe nako yakiniwe nyine yakiniwe n'umuntu yakiniye Bruce Melody aramufasha amukira utuntu tumwe na tumwe sibyo uyu Bruce Melody bikaza guhuzwa nuko ariwe muntu ukora n'umuntu bitango element sibyo none tankubaza ngo ese element kugira ngo ahure nanunze na Bruce Melody byaciye muri Muyoboke oya ahubwo element yatanze igitambo igitambo yatanze ari kugira icyumve neza yatanze amafaranga 1,700,000 abihereza Bruce Melody kugira ngo amukore indirimbo nk'umuproducer aramenyekana ese reka twibaze mane Mike Mob ngiye natanze ni byakunze niba yaratanze nyine byarakunze uko element afite na talent ese twibaze ku mwana akavukire nkanje Mike Mob udafite amafaranga ibyo 1,700,000 bijye gutanga aho tuzatu ngo twateke YouTube ni iki tera kamera nange nze nicye tuganire mbikubwire kobera ko wanza kugira ngo abana baca mu nzira zawe Bruce Melody ni umuraneza urantagara umuntu igihugu gikenepe ndakubwiza ukuri bira byose uri kubona afite inyota zabyigwiza abantu bose bamureba nibishoboka ko na Illuminati za mu gihugu wenda nko bayivuga uriya yayijyama akagutanga uretse ko yageze abantu bose bantanga nabonye abantu banyaga ari henshi nawe wayijyamo nanjye najyamo nkabitanga nyine najyamo nawe nkatanga bimwe mu bintu binyanga nkavuga nti fata iki kubera ko mana kebuka giye umugaro ko nakubwiye uyu ngo bita Alex Muyoboke urumva nyuma yo kubona yuko iyi team ya Bruce Melody na Element kuko Element yaramaze gutanga amafaranga 1,700,000 birafata ku mavuta arimo aravuga ngo wako Element n'abakire n'abakire ko ndura neza urasanga ubukire bwa Element hano buri guturuka kanya ni imbaraga zatangijwe na fondasiyo y'ababyeyi ibi 1,700,000 akuri kumva amafaranga yego mu mwaka w'2000 na kangahera na 18 atari 19 izirimbo za Samuel n'ikinyafu wagiye kumva karakara gahinda ka Element ko zandi mbo zose yazikuraga ubuntu yanatanze n'amafaranga zaza sama twumvaga muri covid zose zirandirimbo zakorwa gakiragere metere marakora nubuntu amafaranga ngiye ubwange remete naramwisuri zirahita nange zarankanze numvisha umuntu kisafia mikina kuva mu gitero kujya ni mugoroba tuzi ko Medbit ari umuntu wakoze ibyo bintu kuko Medbit nako kujya afite imbere yatanze amafaranga nkubwira ngo fondasiyo y'u Rwanda y'umuziki yamaze kwangirika kwera ka amafaranga agura andi ese si promotion nyine aka ikintu bibagiye ni kimwe amafaranga ntagagura umuntu koko turi kuganira nange reka nkubaze yego niba koko umuhanzi azi neza ko kujya ngo akorerwe indirimbo agomba kwishyura producer yego akabaze neza ko niba agiye gukora video agomba kwishyura director yego kuki atumva neza ko niba agiye gukora promotion yayo atagomba kwishyura ubu abanyamakuru cyangwa se bubake reka twibaze promotion sibyo ibyo bindaje kwigusura ese radio ajya kujya cyangwa iyo televiziyo ni ya papa reka tuvuge nyine promotion ndabyemera urayivuze byakabaye byiza tugatanga n'amafaranga promotion ibyo tuvuze bakabikora
Yego. Kubera ko amafaranga mpita nkugorokera kuri uyu muntu bita inkozi y'ibibi, imburamukoro ikigoryi kimara ngiye nanga cyane. Dumba. Dumba urwango nkwanga. Ngiye nkubonye n'ahantu wice nta gutwikira. Ngiye kavukira ndabivuze. Mwabonye ibintu bakoreza Israel mbonye amubwira ati ibyo bintu kwivugisha ni ibiki? Israel mbonye bari abantu mwahuye nabo, zirani kavukira uhuye nazo. Nta mpuhwe. Iyo utamuhaye impuhwe nayo naza gusubiza. Byanabaye byiza n'uburoko ari bwukurisha. Ukicara mukabukurura da. Mhm. Eh. Icyo si cyanze nyahanga. Iyo promotion muravuga abantu abanyamakuru batanga, intaga ari promotion. Uku ni ukwigura. Uri kuvuga ikintu. Mhm. Iyo muhanzi afashe amafaranga yereza umpromotion, umpromoter. Akamureza iyo bitanu. Kubera ko kavukiye nawe ufite ibihumbi 100 nk'ibyo papa element cyangwa element bamutangiye. Bayidawe ngiye munyihanga ntago nshakora ku muryango wa element ibyo ngimeze nka humiliation simeze nk'abantu bose bavuga ngo tujye kujya mu muryango w'umuntu tujye kuvugaho ngiye ndavuga iyo element yakoze kubera ko he's a celebrity right now sibyo ni public figure ku bantu benshi bamuzi reka tumuvugeho rero in entertainment ngiye ndituye mu gihugu cya Zamonda urumva aya mafaranga ibihumbi 700 element yatanze cyari igisobanuro cyuko Bruce Melody gukorana ama studios ndetemera kuri ngo bitango producer muriro muri ringo yafashe amafaranga ashora mu muziki wiwe haza abandi bana urumva barakorana ariko akabako ndimo kubuntu ese ni kuvuga ngo ushaka kugira ngo muziki atere imbere mu Rwanda producer nkanje Mike Mob nkaba ndo ndakora ndirimbo kubuntu sibyo imyaka bitatu gashira igiye kirimo kirirukanga tumo turatera imbere urakeke ko ngiye imyaka 5 nzaba nicaye hehe nzaba junior mat system Sigare mbasaba ari njye wabahaye mwabagikuru kurufu rw'abantu baje bagaseka bakishima bakaboroga bakavuga ngo ngibintu ngo yabangongo twamukundaga you did the love him man you didn't ibyo yakoze yari cyo bita surviving yari kwirengera wowe uno numaze kubibona uyifata nk'intwaro yo kugira umurimbure what's the point of that abantu reba neza ugazenguka iki gihugu cy'u Rwanda bari mu entertainment n'abantu babi n'abantu babi ku rwego utakumva kandi urwago ruturuka ku kintu bita ngo management zaje mu Rwanda nicyo nkubwiye bigatuma nkubwira ngo mbere yo kujya gukemura ikibazo rero turahera kuri umuntu utango Alex Muyoboke uyu nguyu ba drama wazanye amafaranga muri entertainment nyarwanda amaze kuyahageza urumva yamaze kubona ko ikibazo cy'abana b'abanyarwanda bafite fondation mbi aza kwikemuza ikintu cy'amafaranga tutirengeje ko Seka yarimo arakora amahiti Seka bura ni umuntu manager wa San City yari manager wa San City ni umuntu afashe amafaranga urumva akayashora mu bana b'abanyarwanda nabonye Seka tuno none yakwihaye ngo waguturumbe ngo wagiye ngo wagiye ngo zamusanze ngo wahahombye bazakuvuga nyine ko mukorera abandi ko namwe bazabagenza kubera ko kavukire twe twamaze kubona ibanga riri mahanga ni kimwe nidushyira hamwe tugasupportinga umuntu umwe wacu akazagaruka natwe kadusupportinga zewo ibi bintu byari sezerana ntuzigere urya ubustari bwa wenyine uzagaruke urebe na bagenzi bawe kubera ko aba Bruce Melody na Bamedi batubwira n'abantu bakize bakira bonyine ndabivuga kubera ko nta muntu ugeze bakiza mu bana b'abanyarwanda bazamukanye ndahitamera kuri abangaba bagize kinganzo n'abajura aka kanya barimo aravuga ko bari kubashyira amagereza aya ngaya yagiye mu barukaro ni bamaze kunywa iyo byabwenge nyine nta kibazo ari kumenye neza ko ni generation z'abantu wagakwiye ko uratanze support uhere kuri uyu nguyu mwembi muri jisho rya rubanda mwakoze imitsi igihe kimwe ariko nushaka kumugarukira urumva ngira kuri abanga abango baganza abana baganza akomana murebe ganza no kuri kw'Imana uburyo ngukunda nakuzi nge biransetsa biransetsa bone baje Bruce bo bari he Nibwo ndi kukubwira nyine. Imbaraga zaje ziza muri generation z'umuziki. Bazi kubise bazijyana kure nk'abakubita inzoka. Uri kumbwira ngo warakize ngo nicire nkuganireho. Kwanza mise nkwita X wowe. Uwo ninde? The Ben undi Miden. Green Pikanda hari. Ngo bafitanye n'indirimbo igiye gusohoka. Murebe na Green Pikuna meze nyine. Ni gute mukuru wakoresha ubukwe bw'amafaranga na kuriya mwaratangiye muziki imwe izi kudakunda n'amaraso yawe ukamubona ndavura kuri ejo ntabwo wamudiployinze
wivuga ibyo bintu mane iyi story turi kubona ni story igenda yisubiramo ariko bafitanye akarimbo bagiye gusohora ejo bundi kase si yagateguje abanyarwanda ako karirimbo ni turimo tunga yasohoye gye ndijya kuri Instagram nakubwiye yuko urumva amagambo nege yavuze arimo aravuga ngo muyoboke turya yacu tukambara ibinyuse nyamara bo bafite peso bafite inyota yo kugira ngo bafate buri kintu cyose kibaje imbere opportunity babonyemo bararimbura baratwara urumva abangaba nabame bayoboye igihugu cy'u Rwanda mu kintu bitango industry y'umuziki kubera yuko ubyangu byemere abaje mu bwoko bwabo nkabo bameze kimwe nkabo barabarimbuye ndahera kuri ngo ubitango bad drama wacyo bitamenye n'ikimwe waje usanga muyoboke ari mu kibuga yego bad drama maze kuzana amafaranga ye umva nkubwire cece twari kamyo za musaza umva nkubwe nashaka twari bikobokobo cyangwa umushoferi wabona uzo warafika ico gastyle nashaka twari bitorotoro hari ku muhanda ico gastyle so nguri kuvuga ari hehe wari umuhanzi nako asigaye akora ku muhanda legend se legend wa hehe uri yakoze icyo bavuga ko ari legend ariko nese zaza tukabaza nako mpamvu uvuga ngo bari byo ngiye namakoni koshwa warwaye sida ngo ngwe abari umuri legend amakoni koshwa ariko yari dekaraye makoni koshwa maze nakubwira aka kantu ibi niyo murakora byo kugoroka muri media nyarwanda ubwo baramushinja sida kugira ngo ako niko yamwaramupimye yavugiye yavuze ngo iki ntibabikurikiranye neza gendure kera kigano cy'ukitegereza no kirere ese uri ko kugaraka jambo akiza kugatetere ka sida ubaragira ngo garagaze iki ariko hari hari akabazo bati arwaye sida bashyira hakabazo yaravuga ko bamusanga muri kane bakavuga ngo use nagarapfa ngo ariko benshi bagiye guhana mu bikariho ese nubizi byagiye bibaho kenshi bakamubika kandi iyo niyo ntwaro mwateguye abanyamakuru nyine ibyo arimbaga na twaraye bonye ngo mugiye no hasara haryama ngo warakubonye haryama ngo yabyaranye ngo yabyaranye ngo na Nina uyu badra nabyo arabyihakana ati barambeshyera mane buri muntu wese washyize itafari mu Kinyarwanda bitewe nuko ibyo yakoraga abantu batabikundaga baramurwanje mpaka kugeza bamurimbuye Uzambwire ko abanze bagiye baza abagitoko bagiye baza bakarinda bagenda abacari na Nina uburyo bagiye bazamo wabwira ngo bagaruke muri media nyarwanda bitewe n'ibyo bahuye nabo uzobakinira uw'inzobe niwe uw'inzobe niwe cari uw'igikara niwe Nina mana uyu ndatira barabakobwa se ntibakoze indirimbo kandi nibibareba simbite ngewe nakubwiye ko ngenda nshyigikira amafuti ucari na Nina urwego yaragezeho niba yarabuwe n'ikibazo kikamugonga ntabwo yagakwiye kuba yari rukanze manager wabo yari muyoboke nyine icyo ndikubwira si icyo ndikubwira se fondasiyo muzi yarabwe nyine ibi byose biragwa ku muntu utamuyoboke muyoboke Alex muyoboke si inkwanga muyoboke ibi ni entertainment turimo reka dukoreshe kuri uko ahantu harimo amafaranga kandi abantu benshi bashyiramo baburamo n'ubuzima sibyo ahazazanjye hamaze kwangika bitewe n'ibitekerezo mwahaye abapeti abandi bapeti barimo baraza harimo n'uyu nguyu utatayikuna indahiro kwarambo uhibuke neza bari abana bateguye proje ukaza ukabagambana ukayitwara icana bita uptrend kwa muri kuzanga urugyugu ngo supportinga generation ariko ikintu kimbaza no kwavuza ngo bari gusupportinga generation bazana umuntu nka skaye tungaje kuvugira generation uyu nga afite inyota mu magufuka uyu ngo ntago yuko nahantu atayishumi yiwe rwamatindire ari ku ruyenze rwamo rwamo susanari ngo ari kurenze ni hapo rakaraka rwamase yarakize mujye mugabanya amagambo rwamakira byahe urabizi ko rwama yakize ushaka muhamagare se rwamase murazanye muhamagare ejo nago n'abakigana nako ari kumwe nanuze ikigana nako ari kumwe n'uyu ngubita ngo uyu nguyu uburoko bwagize umusazi pirato niza telefone yange rwama naje uwo ushobora kumaka kubwira ati urumva ndi muri Kenya usite cyayikura he uri Yese ushagufata nuza ukavuga ko abantu bakuranye wimbwira ibyo biryabaga biri kungura mu kiganiro cyanjye muhire uri kungura mu kiganiro cyanjye reka tuyoturize kumugara rwamatindi uhamagara rwamatindi urana iki yakoze mu gihugu kiguya ngo umuntu atanyaye muvuge ngo hari umurapera ariko rwamatindi yakoze indirimbo yazanye ngo amaserenge ngo yose ngo abantu bakoresha muri industry rwamo eh ariko mana izi nijuru ngo nazanye amaserenge ngo hafi ya yose nese niba rwamo yaravumbuye serenge izo serenge zafashe iki society kaho zafashe kugira ngo zirimbure abakeremo na bad drum Uri kuvuga ngo abantu bicare bige muhi nawe urabyemera oya ndi kukumva urabyemera kuruvuga ngo abantu bicare bige wibihakana wowe banze mbere ko turi kumwe nita tutari kumwe nyene neta nkukatira abantu bige se hese niba abantu erega buriya hari ibyo abantu bagomba kwiga uri kunyereka
Ese nyina abantu bagomba kwiga bimwe. Tuza nawe ndagushira ku mwandiko abitere uko nawe uzi ibyo wakoze bituma uhoruka ruka mu bibiri. Narakubwiye n'uje uvuga ijambo byo bakuye by'indirimbo. Wowe nagufasha umwanya wowe narakonye. Eh, wari umusa. Uyu nguyu urumva? Bita ba drama nyuma yo kuzana amafaranga akageza mu kinyarwanda akayashora akanakora hakavamo umwana umwe wenyine urumva byatumye hakugizomo no kugafanta wimbwira iyo dufanta man nge ntanyo tamfite ifanta nakwigura fanta nk'icuma hangange yego twikomereze tazanambona nk'inzererezi mane ngewe bwo kugomba ndo ndarukumva kugera mbona karagaciyemo agaciyemo gacaye ukumva ibyo ngibyo Yeka vukire mane ndiha nago ngiye umbwira ibyo ngibyo rukumbi ibintu nabi gusubiza mane twikomeze rata bakurimo madeni sinda na yinkuta azanambona mu rwego ngiye twikomereze kavuke badrama azanye amafaranga kandi mara kumbwizukuru urumba ibigano nge nabigutamo nkigendera nge ubu nabikureke ibigano bya nkigendera oya wo kugende so urabugiye wo fite itike bidutike so gora wananga nege nese je yanege kijya muri Kenya wa nese yanege nyine muri Kenya pa Kenya surangira no njye dorokane nka muri Kenya so kubyegereza umutima wo kubyegereza umutima nta byegereza umutima sibi bivuze aragumibabaje abantu barize kwiri nago baze kubikeka ibintu bivuze twigendeye kavuke. Ukire zarago. Badrama. Yego. Badrama nyuko azaye amafaranga anga agahoma. Ramadan. Ubundi ngiye tuganira ndi kwisetsa sasa ariko ndiko utangira kumenyera. Badrama maze kuzana amafaranga anga amana. Urumva? Abantu barayariye, abantu bafashe amafaranga. Ndakubwiza kuri izi nshuti zagiye kumuvuga ziri gukora kwisebo zose. Iyegereza kamikoro wa mfura. Izi nshuti zose ziri kwisebo zimo zageze kumuvuga amagambo. Aka kanya. Urumva? Nizo zageze ramuhindukiye tanya kuvuga ngo yarahombye. Kura kuzo sera zitamitse njuga nagiye nubizi urabizi no kutanye ko badaje ibaze ko iyo umuntu amaze gukena ni inshuti ze zimwanga ndo bakene badrama se badrama abakene yasohoye filime se yi ese nabwo abonye ko afite podcasting n'ibiki byose filime yarashize muri America nese ka twibaze iyo filime Kuki mu Rwanda tayakina kajya kugira nchingira muri America? Bantu menye neza ko mu Rwanda yaje gusanga naso kuri. Muri risk nabandi. Muhire. Umva. Iri soko. Umva. Mu Rwanda ryarangiritse. Filime ya Badrama ya mbere zo mu Rwanda zirimo abantu bako bwose muri Kigali Boss. Kibari muri Kigali Boss Babies. Bayisimbi bande bose. Arangije ageze muri America. Abantu bande bakobwa bagezweho. Utangiye kunza rya bakobwa bitanga ngo Boss Babies na urabaze. Buretse mbanze nkubwire. Ageze muri America afata abandi bakobwa beza bagezweho harimo uwitwa Mucuma umukobwa witwa Mucuma. Mana isinisho. Mana isinisho. Uyu guri kuvuza induru garyabe kubituza by'iki kidaki cyangwa gutanga decade ngo nako ngo jeskwiza. Esho nakora mu video zawe. Nge nabwo urayibonye video. Wishaka ubyakare kaje nikubwira rya rukuri. Mucomante urumva? Badrama yakoze filime. Mucomante barase nabareba. Ntabareba. Uyu ngo nagari marasho arimo aratukuma uwari manager wiwe urumva? Ngo yamuzanye ubugoryi. Niba nakwatse ni kumukaye mwimwe ngo ngugurwe rwanyene bararobonye. Badrama rero ndabura. Muje abakobwa uvuga ngo baje ngo nabasirimo. Ikintu bacuruza ni kuma. Rata ikinumva rata mubwire iki Nuzari byo ngibyo ngibyo ndabizi ndatira abakobwa mana abakobwa yamaze kubabara ntabwo yari vuga aho kigize cyo cyari kingiki reka mbikubwire mbere ko bwire ibyo by'amafilme yabo yamamazanga sinca kuna amazi ibyo filme anga naho bazaze bishyura sinize korwa amafaranga filme ntawo zo filme se yo kubize baragutamika wowe baragutamika uyu ngo n'amafaranga afite kwari iki yavuye mu Rwanda akajya kwikora arahanze nuko azi neza ko mu Rwanda ako cyumugira ngo izyo bintu Rwanda reka mubwire ibintu cyamubayo iki abana muborogeje oya nago bamurogeje bamurogeje n'ubwo mu rugoroza mu Rwanda hari ukuntu umukire yizanira kampani mu Rwanda yayishyiramo abakozi bakayigira iyabo bakayidagaduriramo rero kugira ngo ahombe yabijyanye aho bishoboka ikintu cyambe cyatuye badura amafaranga amafaranga mu Rwanda akayajyana aha ngaha agahombe navuze ko yahombye byatumye urumva abantu bose navuze aha ngaha abasikaye tufata ku mavuta DJ Brian bapundite bahoze gukora ibinyamakuru aha ngaha bagiye kuri radio isibo urumva niyo bantu yatamikaga bwa mbere ngo bakunde bamuvuge neza harimo na Rock ntamwibagiwe urumva amaze kubatamika byarangiye bamwihandu bamuhindukiye baravuga ngo yahombye akene mugiye kuvuga nyine ko nyine yataye amashashi ku muhanda muvuge yuko yaravuze ufata ko yahombye agakene badrama yaba yarahombye atarahombye nta kintu ndeba ngende ndikavukire icyo ndi kuvuga no kujya bamenye neza ko sisteme mu kinyarwanda yangiritse kandi bitewe n'abo bantu
hako hari intambwe hari harakaboko badirama ase muri zigi cyatu cyangwa abantu bose babagome harakaboko badirama cyangwa muziki nyarwanda ndabyemera iyo ndabihagara imbere y'abantu kubera yuko ibintu yakoze nta muntu tarabibonye nta muntu tarabibonye nta muntu tarabibonye respect umuntu respect iyo cyari kongera kumbwira iki nakora yarabikoze uragira ngo ariko ku mafutiye uragira ngo avuga ku mafutiye badirama yagarukeho nyine cyo kintu bashaka kumva izo challenges yakoze angari kugira ngo igihugu cyose akora tournament abana bose bakoze izera tournament wamenye ikintu byagenze bajya gutoranya umuhanzi wabaye wa mbere bagende kuki karibu yari afite azaze kurimba kuri bigendeye kuki inde marina nagaze kurimba se marina marina gende wakakana no muziki ramunaniye bitewe nuko ibiziki byiwe urumva cyakoze ikintu ugaragaza n'ikimwe marina uri umukobwa mwiza abantu bose bazagukunda niba abantu bose bacuruza ibintu byabo bikoreye urumva bakajya gutera hagati ya marina udashaka kunteranya n'abantu ngiye kugira bamfungisha ngaha hagati ya marina na wa mu bebe wundi wimbwira ibyo ngi nakubwiye abantu nkaba ngaba aje kundatira ibintu meze nkaba byaza sinduvuge no umuntu wari ari kumva nkubwira ibintu uje kundatira byabo bakobwa hanga amanwe urumva njuga ibyo abantu ngiye baje ari abantu baze uzi ku marina manina yageze kora tournament cyangwa giye kubona ubona abanyamakuru kuri Kiss FM baramuze Sankostin wamuzanye mu muziki nibyo nikubwira nyine Sankostin nawe uramuzi neza ubu ngo usigaye taramuze avuze ko yamurazagamo igitwe wahakana cyete kibyo twigende ndacyara kuri Badura n'umuje kongura muri mudumane man ikari ibintu bitangiye kare tugihura mari kigano ngenda kivamo twikomeze kavuke nabwiye ko nashaka kugira ngo ngenze akuze yego ndashaka tugane nk'abantu bafungutse mu mutwe yego ndakumva Badurama urumva amafaranga yaze mu Rwanda amaze kubona yuko isoko ryo mu Rwanda ridahari yego hari undi muntu warifashe mbere byose uhamagaza press conference y'abanyamakuru akaza birukanka ukora ibitaramo bikaza mabantu benshi cyane bikaba na ngombwa yuko afata bisi akazi parika mu mujyi cyase mu muhanda hanga akabwira abantu ngo mujyemo kugira ngo aze gukanga itangazamakuru anzanga kuko ibyo ni The Ben yarabikoze The Ben yarimo arako igitaramo hari ejo bundi urumva bafasha abantu bashyira mu modoka ku buntu mujye mu gitaramo paka kugira arena yuzure bigaragara ko ari umuhanzi w'igitangaza bimaze kuba isoko bararitwikira ngejo bundi bampaye igihembo uyu nguyu Badirama ibyo byose ntago yarabishoboye ntago azi ngo birafaye birajya hehe abarahombye abarahombye arigendera yego ndakumva ariko nibikoreye ko umuntu w'uruhare mu muziki cyangwa yaragihari Alex muyoboye uyu ngiye bagiye kuvuga kuna managing umuntu ntaga managing umuntu abwira ngo ngiye gufasha amafaranga nshyira mu bintu byawe kuko tuzaba manager abikora abaseka seka guha amafaranga akagukina akagufasha kugira ngo aguze n'abahanzi kubera ko ibintu yagiye ahuza abantu ba Riderman akabuza n'abandi bana bari barakora mu muziki cyangwa urumva bakora imiziki myiza ariko urebe neza niba seka ibyo yari abirimo Alex Muyoboke akaba yarajeho impamvu seka yagiye cyangwa se Badurama akagenda Alex Muyoboke yazanye kode nshyashya yatangiranye ntabwo yaguha amafaranga uzana amafaranga ya kamanajinga ariko se sibyo nyine byitwa manager se rero ni umushoramari ko ari manager reka twibaze rero niba uri kumanajinga amafaranga y'abakene azajya he abakene bazajya he kandi ari bafite impano ni se abakene nyine bagira amafaranga bivuga ngo umuziki nyarwanda mwese mwamaze kubyisobanukirwa yuko abantu bafite talent ntibazigera bamenyekana urumva hazamenyekana abantu bigorye njuga ndagukunda ariko mana kurundi ruhande uyu mwana Denecha mukora ibintu byiza nawe nkuko abikora Afrique iki kintu cyakibuka shume bakamutwara ibyisimbigeyo azabikubwira njuga nawe urumva akuri guseka iki mana igihe uri kubwira ko njye muri kumereze kavuke urumva uyu nguyu urumva bita Alex Muyoboke kuba managing amafaranga y'abantu bivuga ngo abantu dafite amafaranga bazaguma hasi kandi tuzi neza ko abantu bafite amafaranga ntago ari bafite talent muzarebe neza abantu bafite talent ntago bagira amafaranga hazazamuka abantu nka Tom Close urumva utazagenda kuri imbere live unyurwe urumva hazamuka abantu nyine utabona ukuntu ibindi miririmbire abihora imeze kimwe horisa nibaza n'impamvu mujya kuvuga abahanzi nyarwanda mukazana abahanzi bo mu myaka ya kera kandi iyo myaka yose turenze tubazi nibakoze havukaga abana sosiyete turimo ntago ari umuntu umwe maniga ni iy'abantu benshi sinzi impamvu igihora ikibazo gihora kigaruka Medi The Ben Medi The Ben Medi The Ben si bose bahagarariye umuziki nyine si ntago niwe bahagarariye umuziki iwanyu ese ni tubemerana uyu munsi se b'abantu uyu munsi bafite izina ryo mu Rwanda
Ikibazo cya mbere wimbwira ibyo by'abahanzi nakubwiye nge ntago mbakunda no kubavuga. Urumva? Bajye bagenda bajye kwishyura Sky 2, urumva? Abavuge bafate fata ku mavuta waravuza amagambo menshi kuri 155M, urumva? Bimukwita ibiceri ahita zibe. Naye bazagu. Iyi ni entertainment. Nta mugiye nshaka amafaranga y'Imana nakubwiye nge ndikavukire yihaye Imana. Kuba natangiye ngafata amafaranga 300,000, 300,000 kujya kuri miliyoni. Nama yo kuyafunkaza mu muziki wanje, urumva? Ara mafaranga ngo natoragwe narakoresha 10. Umuntu uvuga ngo ngende ni mbobo ngo nago nsa neza ni utabikunda gaswere. Ngiye kubatuka kandi. Nge navuze ko nashaka gutukana nk'ibintu utangiye kunzana ama nkatangiye kuvuga ibi bintu. Akunda Imana nago twa iki umunsi Imana kuki waje wahindutse umunsi. Ahubwo niyo wahindutse. Umva nkubwire kandi Imana ngereka nkubwire ibintu ushaka kuvuga urumva urebe neza abandi ndavuga hanga wasana bagutamitse. Munda abanyamakuru cy'umukunda amafaranga. Nge sinziranye nabo. Ejo nakoze rindo ndavuga nti uyu munyamakuru nshuti yamuha muri kumwanga urumva? Mubona musangira ukemara kuhava gatangira gutyaza inkwara zo kukurimbura. Abantu mutangira kuzana amagambo. Ibyo mvuga ni ukuri. Umunyamakuru muba muri kumwe musangira mukagurirana. Ukiva aho ngaho agasigara cyaza inkwara zo gutakurimbura. Ibyo byo byabaye ku muntu nka Badira amasigara avuza induru. Gurone ngo yahunze igihugu ngo ajye gukora filime ze hanze. Atajya hanze se. Ogera zo mu Rwanda ngano no twarasigana siga agenda yambaye bikamambira byacitse. Uyu badrama kumukomperenga no umuntu bita muyobokye nuko ari abantu bose bazanya amafaranga urumva bitwa kandi abanyamafaranga mu gihugu ariko ugasanga ibikorwa byabo ntago bingana success ntago zingana. Impamvu imwe byaje bicamo ibindi nibicemo nukubera yuko umwe yaza igitekerezo gipyinagaza abantu undazana amafaranga kugira supporting birahura usanga bafite indani nahanga mu gihugu ni benshi abanyamakuru baramwatakwa mukora amafaranga urumva abo yaguriye amayoga buriya ntago yababara abahanzi nabo yazanye ikizere kirabura bite nuko wabonye ibintu akoze bisa n'ibintu batunguye ndera kuri ingunya kwigenda Jay Polly yamufashije ibintu bishoboka byose wowe bibonaga urumva uwo mari we murambira amufashije ibintu bishoboka byose ko byagaragaraga kugura promotion kuri Kiss FM ni muramuka ufashe mari namukamushyira live akajya kuri imba live n'undi muntu uzamuteze wenda ari insano ureba ibintu biba wafata amanuka ukamuteza ari insano yamuguruka nicyo kikamurenga ukabibona bara ntagara abahanzi Imana kuki mutavuga ari insano nuko muvuga bari abantu bandi nge narabivuze neza mu Rwanda imbaraga z'urukundo iki kizatsinda mu Rwanda mwese mwamaze kubona yuko mu Rwanda hangana nta muhanzi ugira success kurenza umuntu uta butera Knowless uri after success sinemera ko afite talent yo kuyaririmba ntayo ariko imbaraga zimushyigiki uzahora umwumva kandi azahora ari success matwi yawe kubera yuko tugiye gufata abakobwa tukabagereranya tugafata bwiza tugafata ari nesano tukabashyira hariya ugafata n'uyu mukobwa wabaye umuhungu urumva ngo wakundagana na Juno ukabashyira hariya boze ukabashyira competition uzasanga ari nesano barusha ubushobozi ariko bamurusha amafaranga niyo mpamvu bazamushyira mu bikorwa byabo bakamera nk'aho bari kumwe kandi batari kumwe nababwiye ikintu bita Art Rwanda ubuhanzi Art Rwanda abana ba success ntago uzahano bajya nta na success bagumana nta n'ibyo bintu babwira ngo bajya kugufatwa kugera muri hoteli ukajya kubayo igyumweru bibiri wamara kuva izo nko kwazire byose wabineye wabimaze ukaza kwicara ngo mu wanyu ukagaruka mu ryashyiga ibyo bizakumarira iki se ni ikibazo mugomba kumenya impamvu sosiyete mu Kinyarwanda tatera imbere fondasiyo irimo amafaranga amafaranga bana simo kanye ko bari hejuru bayatanga ake amafaranga yo maze kuyatanga agarukira aho ngaho basinya ko yasose bagahita bicara akayagabana urumva muhire ndakumva ndibuse uyu badrama igitekerezo cyazanye mu Rwanda hanga yatanze amafaranga ashobora muzi cyangwa biranga bigeze kuri uyu muntu udafite kalibure udafite ubushobozi abanyamakuru baramwataka simpamya neza sindi abanyamakuru neza ko Philip TV natara birimo naba barimo nzabivuga nge ntabangangira urumva nzabivuga nabyo itangiro ry'ibi bintu ntago risa neza urupapuro rwanjye hanga ubushakashatsi nare nkoze urumva muyoboke urumva yavuze yuko abantu batsinze mu gihembo ibihembo baramatanga na krisisi yararimo reka tureke ibyo bintu tureke ibi ngibi tuvuga amagambo tuvugisha ukuri Kristi yizi koko mwege ko muri kubireba usibye ko akora video nziza kuri studio nziza amafaranga menshi uyu ni umuntu wafata ukamuteranya n'umuntu bitagisa kinganza
wagiye nese baririmba bimwe nese rago rimba indirimbo zose se baririmba se ndabeshyara Christize nagakirapa araririmba abana akoshana ukajivuga ibintu mana ubashyira kuri karibu ravuga ngo baririmba kimwe oya mbira indirimbo Christize yakoze kavuga ati indirimbo irankumye nuko bucye kumba indirimbo kugeza imvi zibayuruye nzi sine yakoze inana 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 man urukwifu tukavuga inana mbere kandi mwingiye akambwira ukuri ugambira kwigisha inana man inana wayikoresha iki woka kanyu inana wayimaze iki ese ni yakoze nuza amashu na amashu nyine ari amashu zagiye agusobanura amashu yari urumva amashu agusobanura iki yari cyo Jota bafite akazi gakuru Nese reka ngubwirize indirimbo Ako mana abanyamakuru ngiye ndi kubareye muramba Abantu bafite taranzanyaza mukazishyira hasi Uyu muyoboke ni wirengagize ko afata amafaranga na herezo uyu munita ngo Sky 2 ntamuvuge mu biganiro byiwe ndarishyiraho naryo Kubera yuko ibintu byumvanye ibintu umukada ibintu yarabivuze nawe Uyu muniga witagura urukada rugera amagambo yuko rako ni urugorye Je nta muntu ndabwiye ngeze igera mishuti yange nta ngo ambwire ngiye by'ubwo ryo ngumbyemere mana kugira ngo yemere imbaraga z'umuziki nyarwanda akuntu zigeze kuri rev utamenya urumva abantu bose bari bazi ko bakoze umuziki nyarwanda ibyo bakoraga barabihinde bajya ku YouTube icano ibaze yo kwakanye bafashe abantu bagiye bakera n'umuntu ufata Babu G akamuha ikiganiro ngo King James ngaramugaruye Ese babu ni umuntu washimishije abanyarwanda. Ni umuhanzi suri. Oya ni umuntu wazanye akantu kakabaye keza abantu bakagakunda. Waragakunze se karakantu. Kagufasha iki muzima bwa babu? Nawe. Karakantu kagomba kuba karutishwa umuntu wakoze indirimbo umwaka wose. Ibaze nawe ariko. Bahubwo byibaze nawe ari wowe. Se ni akoze akantu kari trend. Kagasene. Mane kiri kimbaza ni kimwe mufata urumva inkimwe ikarya nk'igihumbi mane muziko. Mwapanze kuvuga ati ikazi karya ibintu byose yari umuze ubunanye murashaho ya mupanga mukira cyane cyabwana kandi yimitswe iki seti yimitswe ni rya bwana iyo seti turi muravuga ndashaho yongeye byo ngiye byikire ku ruhande giye amaseti n'amabwana n'ubukindi rusimbi bajye gufunga ibyo ntago mbize ndagira ngo ubwire ngo ugeranye umuntu bita muyoboke n'umuta badurama kuko bose bitwa ngo n'abamanager bafite amafaranga ariko urebe neza imbaraga zatunye badurama ajya hasi yasanye urukundo kwerezo ko abantu yasanze bari hari barafite urwango n'intugunda y'amafaranga inugunda amafaranga n'ubugome n'urwango sinagwira ko arabanze batigi bafungwa kakanye bazira ibibira ariko arakano ushaka kuza kukubaza njye ukambaze ntare nkakubaza ubu kambaze uvuga iki muziki ariko ngiye kuri mu muziki kabe kari mu muziki gatari mu muziki sinjye nkiri bitari mu muziki ngiye ibyo si entertainment mbaza ntare uvuga iki kuko abano bana wenda bafite imana ariko ugasanga bakoronjwe niyo byabwenge bagafatirwa no mu bihano bimwe na bimwe runaka kandi bafite ibyo bashoboye kuba bazi gukora uvuga iki kuko bashobora kuba bafungwa cyangwa se kuba bajyanwa ahantu bakaganirizwa cyangwa se bakagirwa inama bakagaruka ahubwo bagakora ibintu byiza nabo ibyo ndabivuga nkurikije abana bafashwe ejo bundi bazira yuko ngo bagiye biba ama ATM bagiye bibaza mobile money bamashume ba Kevin Yasese nabyumvishe numvishe neje bundi umuyobozi yarabikomanse yarabivuze uvuga iki kuko bashobora kuba batafungwa ahubwo baganirizwa bagahabwa akazi biragoye kugera nza gusobanura iki kintu kubera yuko iki kintu mbere kugira gisobanukirwe neza urabanza rero ikintu bitigiye buriya nudafungura amaso ngo rero ikintu bitigiye ntago urasobanukirwa aba bana barewe no kubacura urubanza birakorohera ugasanga umwana afite ubwenge ari kubwenge abukoresha mu bintu bidahwitse ndashaka gusobanura iki kintu rero kugira ubyumve neza Somanikirwa ikintu bitigiye. Buri gihe ni ikintu kingenze mu buzima bwa muntu. Igiye kigusize ntago kigaruka. Buri muhanga rero ravuga ngo impindu ya matwara iteka yahoze mu biganza by'urubyiruko. Iyo bihindutse nabi biterwa n'uko rwakuze nabi. Bitewe n'igihe. Ntuzambwire yuko umwana urumva wakuze yarize neza. Akamenya ubumenyi bwa bukeye ko urimo murabufasha. Sibyo? Yego. Akabona najya kugwakisha akazi ahantu ntago baramwishyura sibyo nawe bari umuhe ntago ari buhure nayo amafaranga ari buzakoresha nibyo bintu ari kuze kwiba agafata icyo cyo kugira ngo ajye kwiba kandi amafaranga yose kumuhereza urumva ibyo ni yakoze
bitaroze kumukiza nubundi agatekereza kujya kwibira abakire sibyo ugomba kubaza understanding impamvu yatumye kwibira abantu ni ikintu bitigihe yarabye neza asanga igihe yataye mu ishuri marigi ibyo bintu amafaranga avamo ntago angana urumva nayo yakwinjiza we yararebye neza asanga muhiru nyumve amafaranga akoresha sibyo yiga imyanya imyaka yataye igihe cyose kuko ubundi bavuga ko umwana wize imyaka 12 yose sibyo ari kwiga neza avamo ari umuntu muzima agasanga igihe yataye kirajye ari kwiga nta kintu byamufashije aravuga ati rero bitewe n'uko igihe cyansize ngiye gushaka ibyo nkigarura mu minota mike cyane arakwiba aha rero kugomba kukwiba ubwo rero bivuga ngo umaze ku understand ikintu gituma uwo mwana aba gutyo kuri njye mpamvu ikintu njye mpita mvuga aho ngaho ndavuga ngo umwana w'umunyarwanda wese urumva wafashe gahunda kugira ngo ajye kwiga yamara kwiga akaba ari kwiga nta kintu bizamufasha akaza kwiba akamufata akamufunga uwo mwana ubwenge bwe bugiye kuba bubi cyane kuko ara nta rukundo rubayo nta nyoko ntasuriyo nta muntu uzigera gukunda hariya nta nshuti muzahura ngo ufurure umwenda cyase gukandira ibicire barakubwira ngo iyo wemeye kugira ngo umukene hariya cyase umukire urumva wemera kugira ngo we boss bivera cyase bivera b'inshuti zawe yego ndavuga abahungu basukurwa mu bibona muri gereza abantu bararongorana bye ni wabaza abantu bamaze imyaka imageragere cyase imyaka 5 imageragere babakubwira ngo hariya nta nshuti yabufite hari ahantu ibi ndikubwira ni ibintu ngemba kuri street man ndikubwira ngenda bize bro kuri urugero mpaye ibyo ni ibintu byoroshye ariko nagusubiza kuri ngewe nashyigikira yuko uriya mwana yakwicazwa akigishwa akerekwa neza impamvu ubwenge bwe yabuhawe kubera ko usanga n'abarimu babigisha babwira ngo uzakora ibi ngibi atamwerekana azajya kubikoresha mu gihe ageze kuri fide agasanga ibyo bintu bamubwiraga baramubeshyaga ahitamo inzira nshyashya kugira ngo igare cyagihe kiwe niba uri kunyumva neza understanding neza igihe ni ikintu gikomeye cyane ni igice kimwe kigize ubuzima bw'umuntu kandi gikomeye iyo kigiye ntago kigaruka mu France aravuze ngo ne ta passe ne vient tra jamais iyo cyagiye ni kigaruka yes ntago kijya kiretana ngo kigaruke wige kugira ngo ufate igihe ufite aka kanya uyu mwana uri kumufutwa mugera mu gereza agafungirwa hari ahantu uri kubona akavukira mu mobo ndi kwaguruka ngaha nkavuga ibintu ukumva ko wamfungisha wowe ntago uri kuba kuri murasenya kuri njye ndiko mvuga unyihangana opinion yanjye sibyo nufata uramwaruka mufunga ibitekerezo byibazagene hore n'abandi bajura bibye none no kumurenza cyase bagiye bangika nko kabandi bari barangitse mbere yiwe amubwire ngo nituvangana tuzujya tuza turabantu beza niyo mpamvu ahita akubwira ngo buryo ingeso nipfa ipfa nyirayo yapfuye yagaruka kakwigwa uramwana ntago ugomba kumufata ngo umufunge kuri njye wagakwiye kumwicaza ukamwereka neza ko ikibazo afite cy'igihe kiwe cyagaruka mu buryo bwiza cyane ukoresha ibintu bitanga amafaranga cyase ikintu bita inzara iyo umuntu mukijije inzara ariyo afite sibyo inzara afite ukayimukuramo ukamubwira ati uramutse ufashe inzara ufite wayikoresha mu bintu bikubaka kubera ko twese tuzi abantu bagiye bava mu gihugu bakajya kuba abasirikare sibyo bakaza barahinda ibitekerezo bari abantu babi sibyo umuntu niba afata abantu batanu akabanega ari umwe aho utamujyana ku rugamba agatabara igihugu ni hehe ariko uri kumufata ukavuga ati uyu muntu sibyo yego ibitekerezo niba imbaraga afite ibi ngibi turabona agiye kumara abantu tumushyira hariya agiye kuniga bagenzi bari mu buroko hariya baramuhonagura muvunagure usanga yabaye ikimuga kandi ibitekerezo byiwe n'imbaraga zifite wazikoresha zubaka igihugu ibi ngibi bijya gusa nka politike Obama torwa yakoresheje Obama torwa makuru nakurikiye neza yarambiye ngo urumva amakuru ngiye nabonye yavugaga ko yafashe kimwe cy'akaru cy'amafaranga y'igihugu yakoresha mu cyo bita entertainment ahantu abantu batumva ko byanushoboka kandi amafaranga aragarutse araniku niyo mpamvu uzabona mu mwaka w'2016-2018 abanzi b'abanyamerika bamaze guterera intambwe mu bibi utakumva imizi cyabo iragendera hinduka nk'inshuro igihumbi kubera ko urubyiruko rwazamukaga rufite ibitekerezo bararufashaga yo kugira uteze imbere umuziki nyarwanda cyangwa umuziki w'abanyamerika icyo gihe aka kanya rero njye gitekeye kugira ngo ufate umwana w'umunyarwanda wibye ATM kameme ATM akayifumura akayihakinga akayiba uriya ntagomba kumujyana ngo umufunge kuri njye numva ko wamuzana ukamwicaza urumva ibitekerezo ujya afite ukabyagura ukamubwira ati amafaranga uri kwibagurya wowe ntago ufite ikibazo cy'amafaranga ntabwo amafaranga yarye n'uyahagaze nkwereka ikintu wakora ahubwo ni gute amafaranga wamaze kurya twakora tugakora nde
hari abana bacyita ngo stalking urumva ndahera kugira ubwo abana kuri cyo bita ngo forex trading bara nabantu bafite ibitekerezo byagutse arara mu joro ku machine marere ibintu bisuzo bya birabire by'imibara y'imarakarikira ugasanga rira soko azikuricuruza ariko yamufasha bango bahita bavuga ngo yakoze cyita scamming bakamufunga uriya ni umuntu wagakwiye ko yifashisha kuri ngereko mbibona uri ushaka kugira ngo unatufate neza igisambo ugicungisha ikindi gisambo birahuza da kuvinge niko navuga kavukireze mere nabe baje nzita urumva bigatumaga ko urantaye no mu kiganiro bad drama ingaruka zawe wahuye nazo urumva z'amafaranga yahiye byatewe nuko ariko nagufashe nago conclude iyo nuzi yo conclusion yange ariko ahantu ngiye kandi mwumva nkubwire conclusion yange nge nago ndi umuyobozi mana ngufata ibyemezo cyacyo gitekerezo cyane nyine ibyo bidakura iby'abandi ibyo abandi bashyizeho ntago nge mbikura ni bihari ni point of view yawe nyine nge ni point of view yange rero ushaka kugira ngo tume nibagirwa point yange nende kubwira hanga yuko urumva muyoboke urumva ari umuntu nge rego ra mugabo nge nago mukunda nge nende ndatanga n'itekeje kugira ngo urumva ama YouTube channel yabara abantu yenyatera ama strike abantu nge mbigishikuru batera strike urumva urumva bafate YouTube channel nka kiracyo cyakoze yago buri yawe bamushyira ku mwanya wa mbere abantu baza kuhora nibyo bibaza muhi iyi ni story igende kaba story kubera ko igende igaruka buri kanya yego kavukire ngiye Mike Mobo ibingi nagiye gukora kuri ko binani ushobora kwibaza ngo naje muziki aka kanya mu gitondo ngiye nani mari kuva na kera hose ahubwo ikintu cyabaye nuko ngiye binahoraga mura nabyo byari ishuri kuri ngiye byari ishuri mana niba wifata ugafata ikintu nka cyakanyombya ukagimbira ngo ngo tukara ngo tugupostinge ngo bagere ngo gupostinge ngo uragira success nabonye ko nabo Smith se yamupostinze inde Willi Smith Willi Smith nagerageje kwa Willi Smith ntaganze nge sinchaka no kubumenya abantu muri korewe ngibi mwishuko nibitekerezo niba wabonye ko Willi Smith yapostinze bari bafite myizere yabo nuko uragenda ushaka kugira ngo umwana w'umunyarwanda wese atangira tukari narakubwiye ngo nyuma yahindaye 10 zose muhagurutse mukazeta microphone zije kuvuga ko zisambana ufata n'abazagukubita inde se nge umfata ahago na tandure nzurogo nge mana imva nkubwiza ukuri ntushaka gukina nanje yego nabararo munana banyatatse ni mugoroba nge bafite n'ibyuma nta n'umwamvuyemo ngo bwambo uri kwivugisha nge nago nge bamumbwira gutyo yego akuri kintu cya badira mu kingi ndi kubizana buryo bashaka gutuza ibyo bya Willi Smith na buri wabo Smith rambaza ba maryo nge birande ubundi buryo wabo nge Willi Smith nago ni shutiye ahubwo akwiye kuvuga abantu bagiye kuganira barimo bavuga ukuntu bijya amafaranga abagore babiri ngo bari kwanga bari mu gihugu cya Canada ira nari mu gihugu cy'u Rwanda maza babeshye ngo yagiye Canada ibintu byabaye kuri bonana aka kanya nirwo ari kubya prodinga mukavuga ngo irene ngaracyari hanze irene ari hanze hahe hari akutagenda mu mari hari ni kwaso ufite ubutunzi bwo gutura hari ahantu miliyoni imwe w'ibyo kanyibuka gero kugura murajyanye ucyaka amafaranga utuga imyaka yose muriyari komeza uvuga nkaho nyine umwifuza ibyifuzo yo kuhagera muyoboke urumva ikintu nakubwira cyo abana bose bagiye baza muri sosiyete z'umuziki nyarwanda abo yagiye abasha kuba yakwigereza bakubise amafaranga baraceceka abandi baragenda baravuga ati biriduhera byo ntagahoma munwa kubera yuko abanyamakuru bari mu ibintu ni abanyamakuru yabonye ko bafite ijambo kubera ko aka kanya umwana kuri YouTube arimo aravuga amakuru televiziyo itarajya kuvuga mwarayibonye bashike ibintu bafata televiziyo yagiye kwiposti kubivuga nimugoroba urumva abanyarwanda bamaze kubona kuri YouTube bivuga ngo aka kanya isoko turi kubona ahantu riri internet yabaze kuba big market bland abantu bose mayirebe abantu bamaze no bari kujya kwamamariza ingufu jini muri gupfu rwo ruganda ngo n'uyu mukobwa ngo bita ngo ngo ako mukobwa muyango muyango sha iki gikobwa ni cyiza ni umugore w'umugabo uriya mugabo nako uriya mugabo nako ni mwiza wakimenye yihanganira ata akuri mwiza ni amagambo arimo arakuvugaho n'ukuri nababaye kwamusabye ruswa niyo yaba yayitanze kuki aho gufite ikibazo iyo ni personal life y'umuntu kuki uri kwibaza ku ibyo bintu skyte kuki ufite ikibazo fata ku mafoto disclaimer wagize umuryango ni amahire ariko se ibaze neza yuko urumva n'abantu bose bari buveze kumva inkuru yawe cyangwa azumva inkuru yawe zarakekaho zatuza no mukobwa ufite ijambo nanye ngiye gutera ifi urya rwateye bitwaraye ubonye ugura ngena nawe mushaka umwiba mwiri ndakuzaho igisambo gikururega ntago wanyishaho
Ayengiye gutera ivi. Urumva muhire? Aba bantu bose nakubwiye abanyamakuru bari kucyo bita ngo radio isibo. Iradio bita isibo. Ariyo nabyutse mvuga amagambo ngo mfite amagambo no ndavuga ibintu ngabana badakunda kuberako ibintu mvuga birabagonga. Nta muntu umwe afite ikibazo nk'aba bantu. Usibye uko ibyo ari kuvuga bibagonga. Ibi bintu birabagonga inkuru mvuga ni zawe kuberako abantu ba amafaranga. Tutavuze uyu nguyu ko Kigali wafashe amafaranga akahereza afata ku mavuta ngo amuvuge neza. Uyu nguyu ni manager wa radio unakuba wari kodi tuzi mu gihugu cy'u Rwanda ngaha. Yego. Aramurokirize. Kuki yamurokirize? Sura no munyamakuru mwiza kuburyo ajya avuga studio. Ese ubundi kizi kuki studio cyane munyamakuru? Nge ntago namuvuga. Nese ku muvugizi w'ikintu runaka hari ikibazo kibirimo. Reka mubaze. Eh? Nge mfite company. Yego. Company yanjye runaka. Yego. Nge ni umuvugizi kuko nge nazi kuvuga cyane. Nashobora kujya mu itangazamakuru. Ese ko ngo ntago kuvugira company. Oya ngenda kubajije nyine. Yego. Ndi kuvugira mu rwego rwa company yanjye. Yego. Fite kampani kandi nyene umuvugizi. Yego. Undagira abavugizi mu nzego zitandukanye. Yego. Umuvugizi ushobora kujya gushaka business. Umuvugizi kuri YouTube muri itangazamakuru. YouTube ariko bivuge. Oya mwe nari bi YouTube no mu bantu. Buriya buriya afata ku mavuta nago yavuga kuri ya gusa ngabivuge imbere ya kamera. No mu bantu yageze buriya nago wamukura ku mugati. Reka twibaze rero fata ku mavuta ngo uri kuvuga. Avuga ibyiza cyangwa avuga ibi kuko abantu bamureba ni ijisho rya rubanda uri abandi kumunyamakuru uriya kugira ngo uvuge ibintu wabonye iyo wabonye akazi wabonye ipinda yego nanjye nshobora kuba nanga umuntu pe ariko nabona amafaranga ipinda wa muntu ngamusingiza no kuvuga ngo uburyo ajemo bushobora gutuma muvuga ubwo namaze gushyira mu rwego rumwe the nature witegura ubizi neza nabazakurekana zagushyira ahana mureka nyine Onesibije ni amureka nyine. Nose de nechamiki. Ngiye wo nkoresha ingufu zanje. De necha n'umwana w'umunyarwanda ufite talent ariko umva ko nyine bigeze ko bakira ufite amafaranga. Arayifite ariko iyo bigeze ku mafaranga amafaranga yawe. Akumara kuki mutemera ko umuntu abashima kabiri? Mufasha kugira ngo dushake amafaranga. Ubusa uri kuvuga yuko amafaranga uri kumufasha kugira mubone. Uri kuvuga ko nubona menshi uzamuturumuruka mu tukirukanka urumva? Mbonye menshi. Ntabwo ariko nuruye rugero ngambwira rugero rwacamo kugira ngo mureke. Mucemo nyine vuga ngo bambwe amafaranga uvuga ngo nungo ko cagara akavuga ati kicyana ndacyanze kuko abakiriwa bezi neza ari yo ngo savuga tera kwanze agataho kubita ibicaza irukana iki kintu ubwambira bumvishe business yuko umuntu ashaka kuvumbura umuhanzi ariko kwa kadafite ubushobozi bwo kumiza kubana nawe akamutanga ahubwo bwa tunguyu njuga amazi kubona depression kwera ko ibintu Afrika yamukoreye abayumva yuko nabandi bantu bazaye mukorera oya kandi bafasha urabafasha nyenda byeme hari wari wazangana nkamubwira ngo nago byakunda nago nacitse intege ahubwo nongereye intege ngerageza no niyo mpamvu nakubwiye ko nyine urumva ntago ucika intege ariko iyo bugeze ku mafaranga amagambo kubana menshi njewe yego nuno kuko abanze kubona yuko nafata ku mavuza ko umbaze nafata ku mavuta bamaze kumukubita iki amafaranga yanjye se nge narayihigira nago ugeze uyambati urampigira ari amafaranga nge narayihigiye nyazana muri gemanga nuko bayibye umenye neza yuko urumva ayo mafaranga uri kuvuga nge nshaka kugira ngo abantu nkamwe mbereke impamvu nziza kugira ngo amafaranga akoreshwe neza mana Aka mafaranga tugomba kuyakoresha neza bro. Oya ntago yakoresha neza ufite tageti yo kugira ngo mu gihe ufite tageti yo kugira ngo umwana w'umuhanzi wize nikuye ku muhanda urumva. Uzi ibintu bizamubaho uramwana n'umara kamera urumva ari kuvuga amafaranga ku munwa. Ukumva ko yafite amafaranga ari. Ari. Bose ngo na janga tuzi. Nyine wapara kuvuga ngo yerekane gutya. Vuga ngo nge amafaranga yanjye araha. Nge ufite studio yanjye. Urumva? Yo amafaranga yawe. Yes. Nanjye bwanjye nda amafaranga bro. Gute rero Yusuri kumuronona ngiye hari kibazo mfite nariko rero nta kibazo dufite kuko baraba petit ngiye wivuga ngo amafaranga yanjye nza hana ari nayanjye nayanjye ahubwo yawe menya hana ari sinca kumenya hano yawe ari kubera yuko ibyo yakoresha turabibona byo ariko murabibona turabibona nyine na uratwiyeretse ubusimi nuvuze ntabwo tubyumvishe de nature ahubwo hari arya ari menge ibiki mvuze ntabwo bivuze subyumva ngo nibagwa amafaranga no kubita amafaranga uziruka ngo uturumbuke birukanga ndiruka se amafaranga yaga kugira umusazi genda birukanga nyine nubundi cyo ibyo nagarwa mbere bikoze ayo nabonye bayamureba ibintu nko iki kibazo cyabonye nta n'umuntu yaguha bitewe nuko uri ikigwari mana amafaranga ni musema kweri ni ikigwari ikigwari gute se musema kweri je ruseme kweri nyine ntare uwaje kurwana n'ikintu cyubuyise none se Uwamaze kumura mu kiganiro cyanjye nakubwiraga byose amaze kwinda bitewe n'ibigambo. Ikibazo badra mushaka kugaruka mu kintu kimwe namuyoboke. Regabana none kuvuga abangano bafite fondasi y'igihugu. Ndende. Y'umuziki.
abarusera garo ndivuga hashize nazaza uyu muziki nyarwanda nibo bahafite bahafite se nibo bahafite nyine uyu gute ubuze turetse kubesha yuko urumva akanyi nkuru zo zaratendeka kana gari Medina de Ben ari ibintu bavuze eh numva kuvugisha ukuri none tangiye kurenya hara wavuze ngo muyoboke ayobora managing amafaranga yawe ese nawe urugeme ko mbugukuri hari byo navuze byukuri ibyo ngibyo ariko kibazo nuko numva berake nkwereke karukamo wivuga amagambo vuga amagambo yuko ibyo navuze byukuri abantu bamenye neza ko nawe bivuze nyine kabivuge nago wabivuga reka mbivuge bivuge bisubire mu mereza microphone abivuge reka mbivuge muyoboke amanaging amafaranga y'umusani yego uvuga ngo ndiye niba mfite amafaranga ntago najya kuri manager kuri muyoboke mubwiye ngo umuyoboke ngo wamfashije modore rwose ngo ngiki kugira ngo abantu bamenye kubitandukanya ibyo bintu ariko babizi neza ko atabivuga imbere ya kamera abivuge se asebe nabona abakiriye arya ati se wagiye kwisebya imbere ya kamera Badirama Badirama reka ngubwire na Badirama ko atandukanya na muyoboke kuri Badirama akoresha amafaranga uye guhera ku rukweto rw'umusani inzabamo mana ese ni iki kintu bita igisebo hoya iki kijambo uvuze igisebo kirenze kuwafata umuntu nkanje ufite amafaranga bitewe nuko ndu mukene ukamboroza nkazanga nkanje gusebera nga kuri internet iki gisebo uri guhunga urakeka ni ngufata nge nazakiguteza ariko urumva ko ndabivuze rero niba byanga menye ko mbivuze kandi nawe ngo uramfashije uri kumwe nanjye urumva abo bagabo babiri badatandukanye turyo buroko tuzabusangira eh abo bagabo urumva badatandukanye muri management baratandukanye ariko menye neza kutaje tubafite nicyo bita ngo kuzahura umuziki nyarwanda niko babyita Ejo muri nago vuye hanze akazavuga ngo dushyigikira umuziki nyarwanda. Ni gute nago ukigikira ngewe? Urumva mu gihe ufata abantu maze imyaka igihumbi ari buhora werekana gusa. Kugira ngo igihugu yore kibonishisho mwabana. Imyaka 10 ninga irashize. Turimo turere abahanzi bamwe buri gihe. Igihugu yore kivuga abahanzi bamwe. Ari baso iki gihugu. Babaha ibihembo buri kanya. Ari bahora bavuga icyo gihe. Uwo muziki zabushingiye he? Abantu barusha kugira utangaza. Abantu bica umuziki nago bazi. Nabahe Kenisoro reka gukora indirimbo Kenisoro bivuga Kenisoro Kenisoro mu kizuru cyane ari mu kizuru cyane ukwere kukuntu umuziki upfa aso indirimbo yitwa ngo twin wacu nyine yayisohoye ariko ngiye kwere kukuntu umuziki upfa yego Kenisoro reka gukora indirimbo simbyitayeho ntago umukunda si indirimbo simwitayeho wibimbwira uretse nyine kujya mu muziki gushikuntu umuziki upfa ndakuvuga ngo ya management ibikomeye mu gihugu ubu ubone ikomeye iyo igeze gutyo kagufata urumva ni nkuko bajye bafata element amaze gukora kashe urumva hara hano ke nisora giye nahagiye kubwingira kaje kumwa akandi kazi bamupanga kaza gahemberwe ameza ngahe yibagirane niba bona kubona ko yibagiranye bamurekure ni kuri abica umuziki ke nisora sibikubwiye sindi hano ngiye gukubwira yuko iki gihe utaragiye sibikubwiye sindi hano wowe nkuhaye urugero kuri ke nisora niyagiye ngo muri biki church ball charge cyuyu munigo ufite mu wimbwira ro dusinchaka aso nkawe kuvuga urugo rusidi kwereke Oya tuka tujye tubivuga ko ni showbiz man tujye tubivuga turi mu itangazamakuru Oya uretse urajuye ke nisora so indirimbo urebe kirebwa nkuko izuba yasanzwe akora zarebwaga ukigera kuri topic rero aho ngaho ngiye urumva ke nisoro simushyira amakenge kuko amakuru njye mbara ku muhanda ambwira yuko urumva ntaga ari mikundo rikibyeyi gusa afite ukundi kuntu yitwara urumva gutuma muvuga yuko afite imico utazi kandi njye n'umuntu mwemoza muhuru kuntu nago ushobora kwavuga ibyo bintu ese reka ngo basaka kantu man Giza amahirwe ndanakubonye wenda uvuze uraje turaganira. Kubera iki urumva iyo umuntu abazi ko umuhanzi mu Rwanda anga agatera imbere sibyo irangira ryo riba ritangiye kugera hafi kubera yuko abantu bamushoraga amafaranga urumva bamaze kwahindura. Kenesora amafaranga azanye muziki urayazi kuna meze? E muri ya studio. Wivuga ibyo ngibyo uyu munsi reba ajya kuza. Kenesora ari muri studio. Amafaranga azanye mu muziki. Uribuka ko Kenesora aza muri uyu muziki. Yego. Baje ari itsinda ry'abantu batatu. Yego. Ahubwo urareka bati iri itsinda ry'abantu batatu. Jagiye he kuki Kenesora rero komeje kubona amahirwe. Biruzima. Sinabikubwije ejo bundi. Sinabikubwije ejo bundi. Sinabikubwije ejo bundi. Sinabikubwije ejo bundi. Narabikubwiye wishaka kubyakana. Urumva? Biruzima ngo uri kuvuga uyu nguyu bamwita nkaho urumva? Ari mbese ni nk'umuvugisi wa gakondo mu Rwanda anga kwerako nabanyere mu rusoke ry'igihugu cyane kandi murebe neza ikijipo n'ikiri kizakimuva ya naga ari umuvugizi wa gakondo biruzi reka nkubwire situation y'abana baniga biruzi magize ndavuze ni nanye nyine urumva iyo murebe ibyo byose bayitwa abana n'umuntu witwa bora bose babanye n'umuntu witwa Ban Marti yo eh yari abafashaga mu muziki yemba voice bose banabana mu nzimu Urumva? Yewe mujye mure kuvuga amagambo mana. Ari mu rugerago byemeye. Yarabafashije. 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 Sinyebafashije. Ese niba ko yarabafashije urumva? Uri kuvuga ngo yarabafashije.
sibyo reka mbyemera afashije kuko ubwo rwivuga ese wakwicaye nkuko urimo uravuga ngo urumva yarafashe ibyo ngirufuga ngo yarabafashije nise niba akoranye performance reka ngusubane n'amashaka ngo mvuge ibi byose ibyo uravuga ngo yarabafashije sibyo yarabafashije yabaguye promotion ese kuri Kiza FM yarabavugiye ese kuko tuzi neza zira radio system zikoraho ceceka ceceka nkubwire ahindira ati radio mfite ngo ufashe turi kuvuga tuvuga amafaranga man se amafaranga akoze system ese ni ngombwa amafaranga niyo ngiye kukubwira yo radio ntagari yabafashijeho ninde uwo muntu uri inyuma rero uwo muntu uri inyuma nakubwiye mu badashaka kuvuga uwo muntu yabafashije mu rwego rwo gutunganya audio na video urumva nicyo kinyabafashije man mfite ubwaka ibintu ngiye kuvuga bashaka kunkoraho oya no uravugira iki iyo mvuze ikintu bita ngo ubutinganye ngiye kurivugira ijambo abantu benshi mukunda kuvuga amagambo gace ku ruhande aya mafaranga ashorwa mu buhanzi sibyo ashorwa mu buhanzi tutaza ari bugarukire ntazi yavuye mugavuga ngo afite ikintu yazi icyo kintu udashaka kuvuga icyo kintu man sinzi cyari cyo nanjye umuntu agihakanye gusa ariko igihe nabwiye mwabyumvishe maniga umwana wese wa kujyaga agira amafaranga tuzayakura akose gufite dread nziza ukaba ugiye kwinjira mu bintu by'ubutinganye nje urumva cyanje urumva yari shuti yanjye nase nyanga mvuze iki giko oya nuko ibyo bintu ntagara ubushuti ibyo bintu nta wibireba kuko ntago wajya gujajinga umuntu ngo utinganye nabyo muri amubonaho ako ni umwibonera wabivuze mvuze ko gari sorose ngiye muri umunyuma tinganye ndavuze ngo nge ntago mbivuze iyo kwezo nige mbivuga iyo ko kari iyo ntago nge mbivuga ndabihakanye imbere ya kamera urumva rata ikintu nje ndabihakanye urumva icyo kintu ndi kukubwira batangiye ari itsinda ubu buri wese ari gukora ku giti cye sibyo buri muntu wese ari gukora ku giti ibaze niba yarakoze umuziki imboga za promotion yakoreshaga yazikuraga hanze ntaga kiba mu rwanda ubwo bushobozi yabukuye hereka cyo ndikubaza yaragiye yifatira imitima y'abazungu yaragiye yifatira imitima y'abazungu kuki abagi hanze se bagiye bagatoma kuki abagi mubwira abanze bagiye hanze bakagenda bakagaruka zabo iyi bintu yize ku ishuri ku nyundo asubiramo indirimbo zabo bakanyurwa afata indirimbo ya Chris Brown akayisubiramo afata indirimbo ya Garu akayisubiramo ese kubera iki ndakubaza kubera iki ari we muntu wenyine ukuvuga aha ngaha mu bantu bazamutse muri ba buryo ese nkwereka abahanzi ndi kubwira aha ngaha abagiye baza mbere yabo bagiye hehe sinakubwiye ubutaganza urumva ceceka wamubonye amara ngo ibyo bintu wowe kari amagambo ufite abanyamakuru bwo yamuvuga ndagira ngo ubwire n'abandi bantu bagiye baza mbere yiwe bakarangira bagiye bagenda bazimira uyu nguyu nakubwira agiye gucuruza inzoga amutendera ceceka naje mukubwira ariko ushaka kunduce mu ijambo mwibuke nyine abantu butibuka se baba barabaye nkino mwiza we bona zuje urugwiro gusa n'utagira agahararo wakubwira ibya kizi kizito wagukurikira wagukurikira he ceceka ushaje guhindura iki window topic nakubwiye ngo abantu baje ari abahanzi bose bagize bari kujya hanze kuki nakugiye ngiye mbyemeza maze kugiye data hari umuntu ukora ese kuba yashinze business yakaba ari sa amafaranga ese ka ngumaze aka kantu nigeze ukabari kinge uzimpamvu nigeze mvuga umuntu ambwiye ngo urumva niba nshaka kugira ngo urumva nse neza ngende njye muri sauna urumva azanyerekana ndi gukora amafaranga ndakubwira ngo mbonye aka kanya mani we ntago unzi before you know wombonye aka kanya ji warabaye muri umbonye aka kanya imihanda imaze kunsaza urumva ntimugahindure sitori oya nta muntu uhinduye sitori ariko ahubwo icyo ndikubwira n'ubudashaka nta muntu ugiye nibasiye ku kintu bita ngo ubugore urumva ashaka gukora hiti imwe yamara gukora hiti imwe iranitimwe yakoze hiti ya kabiri ako se mana cyo kuvuga amagambo mana iranitimwe igenda urebe nimbura muri gasozi kakoma kuki ushaka kugira ngo uhindure sitori nyine hakabura ibikurikira ibiki bikurikira kandi imirimbo yari ihari vuga ngo yahuye n'icyo bita ibibazo icara ubwira abanyarwanda ibyo ese nyarigiye umuntu adahura n'ibibazo nyine uyu wagira ngo wa muntu kandi ikiganiro kuko nk'ikiganiro cyatangiye ari kibi kuva na mbere urumva ubwo reka tugisoze rero ugisoze ikizo ntaratangiye gukira conclusion yako abantu ngiye mfite igitekerezo nyinshi gukira mu bantu b'abanyarwanda urumva buri muntu wese ukora ibiganiro njya nkora ushobora kuba wibaza impamvu mbwira mvuga abantu abantu ko ari abantu nzi neza ko bagize sosiyete nyarwanda sibyo abantu bari abahanzi kera bafite talent ntibigeze bakoreshwa urumva abatari bafite tara barazamuka sibyo bagira n'amazina akomeye bivuga ngo comparison n'amafaranga angahe yamaze gutsinda ariko reka twibaze neza niba umuntu aravuga mu gihe gufata umwana w'umuhanzi umujyana ukora ibitaramo mwubaka ibyo bisare mu gihe ukora by'amastade abantu bagiye kuza bakaririmberamo ari abahanzi bakomeye abandagonore bari hasi bazaca he kuko nibaca hasi bizarangira bose babarongoye sibyo niba bidashaka kugira ngo ibyo bibe rero tujye gufata umwanzuro hakiri kare ngiye kubabwira sisiteme igenda abonye niba kampani ziri mu rwanda ahangaha ndi gusaba igihugu sibyo
ziri mu Rwanda hangaha zizana amafaranga akoreshwa mu myidagaduro hari amafaranga kampani zijyamo capital y'igihugu hari amafaranga ari uzakore je dise no kugarira ibintu bwoba amafaranga urumva igihugu gikoresha sibyo cyase capital y'igihugu gikoresha mu cyo entertainment bagiye bafata amafaranga batanga mu byo bitakwamamaza aya mafaranga karagenewe kugira ngo ahabwe abahanzi nabantu bo mu management yabo kugira ngo ubukene bw'amafaranga bushire cyase ubukene inyota y'ubugome bw'umuziki cyangwa sibyo ibitaramo bikazajya byishyirizwa ubuntanga umuziki w'u Rwanda kugira umuntu wese yinjire akaba ari ubuntu noneho urumva amafaranga amakampani azana ahanga mu gihugu yo kugira ngo akore ku promotion izo promotion amafaranga byatanga sibyo izo promotion amafaranga batanga yo kugira ngo amuhanze iyo kuko urabona duturane tugasanga kampani amafaranga zose zimo zirazana muzo zijya kwiyamamaza kuri YouTube YouTube hariya amafaranga arimo arasohoka ari amafaranga ntago ari amafaranga urumva bahereza abanyagihugu arimo arasohoka umwanzuro ngiye numvaga nafata nk'igitekerezo nuko aya amafaranga ayo mwakarebye kugira ngo umwana w'umunyarwanda angatangire urumva kwinjiza yego igitaramo ku muntu uciriritse ntikiba amafaranga kuko twese twagiye tubyere neza kuva abahanzi bajya bakora ibitaramo mu mastade urumva ibitaramo byabo babyinjizaga ubuntu cyari umuntu kera amafaranga batangaga ibitaramo na demo bakora stade anga byari ubuntu kunja byari ubuntu kandi harashyaga iki ndi kuvuga rero amafaranga akwiye kuba ahembwa abahanzi akaba amafaranga amakampani turi kuvuga nk'ikampani tuvuga urugero nka score sibyo scoring uri kubona hanga ifite amafaranga bazana mu gihugu bakayashora mu muziki amafaranga afata abajya kuzengukura muri MTN birego bajya kuzengukura mu mihanda hariya bareke kuyazengukura mu mihanda hariya bakayazana bagakora igitaramo cyanya cyo akaza abantu benshi ibyo ni inyungu za kampani ni inyungu z'abaturage bari mu gihugu ahangaha ndumva rero umwanzuro ngiye nabaha igitekerezo cyanjye mukibazeho ibi ntago ari amafaranga gusa kubera yuko inkuru ngubwe na kandi ngizamukana irahita igonga abantu bitanga ba managers barakenera kugira ngo amafaranga nagera bayagabane batarageza muri abahanzi abatanze batangiye kuvuza induru iyo ni kene soro umuhaye umwanya gaje kuba ko murabizi neza arabivuza abantu mugira umusazi ndi kavukire nta kintu njyamisha abantu batayikunde abantu ba bakti bagiye baza bakaza bafite ibitekerezo byo kugira ba supporting igihugu bagatanga imbaraga zabo bakabangira tubagarukeho kubera ko uyu nguyu yagurimo naburana ikibanza nagakwiye kuba ari umuntu kuburana ikibanza amafaranga yashoye ahantu adashorwa izi kampani zaje kwamamariza mu gitaramo cyo hariya zirazakwiye kuba ari kampani zatamaze gutanga amafaranga urumva kugira ngo azafashe abahanzi buriya niba mubwira ngo iyo ufungura kampani ngiye nibigaragaye ko wakabaye urumva ufite ubuzima gatozi bituma babona yuko wazasavinga n'abantu bazakugana yego sinzi niba ndi kwibeshya mureke kuvuga ngo ibyo bintu mu biharira imana mwebwe abapasiteri ngo imana ngo izadufasha imana ntago izigera gufasha bro tugana ku musozo ubwo ngiye kavukire nyine tu ikintu nahubwira cyo abantu mushaka kugira ngo mutekereze igisubizo cy'umuziki nyarwanda mubanze mwicaze abantu ba manager ubaganirize ubereke neza k'amafaranga urumva ni guhuza abahanzi mu gihugu cy'u Rwanda ntago bizava kugira ngo abahanzi bahara amafaranga cyangwa abahanzi bagende batanga amafaranga zo bitazaruswa turi kwita zaruswa byakora amafaranga aturuka ahandi hantu atari muri we aya ngaya ahubwo ayo ngaya aturuka hanze ugatuma ari amafaranga atuma bahura mugakora umuryango w'ubumwe muyoboke sinzi niba ufite nimero ngo umuhamagare ngiye numva nashobora kumuvugisha reka tuzamuhamagara ubwo undi munsi murakoze cyane ngiye kavukire Nyamirambo murakoze cyane nareba imana ariko mana ibintu nkuru uyu munsi ngiye byambabaje simbyibagirwa ibintu ubugambo utangiye kunzana ukiragiye uri uretse undi mama deni y'umunsi irangiritse mana sawa urakoze iyi fantasi ndi bundayinywe ngiye